imana yivuga kenshi ko Israel mugore w'Imana ari naho yigaragaza Israel ko ari maraya iyo bajyaga kwivanga n'andi mahanga bakajya gusenga ibigirwamana by'abanyamahanga bakajya gufatanya politiki y'abanyamahanga niyo kandi bo bayoborwaga n'icyo bita theocracy theocracy bisobanura ubutegetsi bw'Imana ugasanga bataye ubutegetsi bw'Imana bagiye mu butegetsi bw'abantu demokarasi bigatuma Imana ivuga ngo ni Israel umugore wanjye yabaye maraya yagiye gusambana n'ubwami bwa Ashuri yagiye gusambana na Egiputa yagiye gusambana n'abanyebabuloni turagiye gusambana n'abandi banyamahanga Imana ikavuga ati ariko byanga byakunda nzongera ngucure nzongera nkwishingire nzongera nkugarure nubwo bananiye kubera ukundo ngukunda nzongera nkugarure yewe Israel we turi umugore w'Imana tukaba n'umugeni wa Kristo niba uri umugore w'Imana wamaze kwizera ukaba uri n'umugeni wa Kristo ugomba kurangwa no guhurwa ugomba kurangwa n'isesemi tubutumana dutoya imana data twese ni imana nkuru turwo tukabutumana dutoya umwana w'intare nawe ni intare umwana w'intama nawe ni intama umwana w'impyisi nawe ni impyisi bivuga ngo rero twabyawe n'imana turi abana b'imana ikintu cyose rero ugomba kugisaba so nimwumve ijwi ry'Uwiteka nimuri arangura muri twebwe muve mu bitotsi muve mu gusinzira muve mu kunanirwa muve mu gucogora kuko ntago itoro ko rihagaze muri kijya ariko mbere ryahoze kandi iyo tuvuze itorero tuba tuvuze wowe wowe niwe toro rya Kristo wisuzume urebe ese mbere wari uhagaze ute ugicizwa reba mu myaka 30 maze ukijijwe urebe mbere uko wahamagawe uko warukijijwe niko gihagaze niyo buryo wasubiye inyuma niyo buryo ibyo wirindaga usigaye ubyirukanka mu kushaka niyo buryo ibyo witaga ikizira ukabyita ibihumanyu ukabyita ibyaha wamaze kubyeza kandi icyo gihe ukibyita ibyaha Imana yabanaga nawe ikavugana nawe ugahora wumva ijwi ry'Imana none warabyejeje ngo warajijutse cyane urebe niba ari uko Imana yavuganaga nawe ariko kivugana nawe hari akabazo niba mu myaka 15 urebe ko wahamagara uko kimeze niba mu myaka 10 urebe ko rusubiye inyuma reba mu myaka 5 ugihamagarwa urebe ko ruhagaze reba shuti yange pastor reba bishop apostle wewe reba uburyo usigaye ubeshera imana ngiravuze reba muhanuzi munyamasengesho wewe kera wari umunyamasengesho ubusigaye ubyitirira reba uburyo bananiwe gusenga bimaze kukunanira urabihinduye naho ari ambiance mu gihe kera wasenganaga n'Imana wiherereye wiheranye n'Imana ukahava wumva hari ubundi bwiza bw'Imana n'imbaraga z'imana kugezeho reba ukuntu uhagaze turabasuje bene data amahoro y'Imana abane namwe twishimiye kongera kugaruka kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana turasuhuza inshuti zacu zose muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye haba mu bihugu bya Afurika, Aziya, Uburayi, Amerika ndetse no muri Australia amahoro y'Imana abane namwe uyu mwanya rero tugarutse mu nyigisho zacu mu kiganiro igihe cyanjye aho turimo kwiga ku nyigisho zirebana no kugaruka kwa Yesu ndetse tukagaruka ku nyigisho z'ibyahishuwe n'ibimenyetso bigaragaza kugaruka kwa Yesu uyu munsi rero turagarutse ku nyigisho z'igitabo cy'ibyahishuwe kuri cya gice cya 12 murabizi ko twatangiye kukigishaho rero turakomerezaho twatugereje kuko turashaka kugira ngo iki cyigisho tukirangize kirangije cya 12 tukirangize hanyuma dukomeze mu cya 13 kandi twababwiye ko ubuhanuzi bwose buvugwa muri kiriya gice cya 13 n'ubuhanuzi twicayemo muri iki gihe cya none niyo mpamvu dukomeza kurarika buri wese nawe udukurikiranye ari bwo bwa mbere kugira ngo utazacikwa nuko ama episode azagenda aza ntazagire nimwe gucika ubwo rero tangira natwe muri iki gice cya 12 kugeza ubwo tujya mu cya 13 kuko ni ibintu bijyana kugira ngo usobanukirwe uburyo Satani arimo akoresha mu kurwanya kiremwa muntu ndetse n'uburyo ari gukoresha mu kurwanya itorero rya Kristo riri hano muri iyi si natwe twiga ubundi buryo bajya bavuga ngo iyo umurinzi yize ubwenge n'inyoni nazo ziga ubundi Satani rero afite ubwenge bwinshi ari kwiga gukoresha hamwe na Antikristo we kugira ngo abashe kurwanya yaba abantu badakijijwe ndetse n'itorero kuko hose hose arahagera abadakijijwe nabo ntabwo yifuza kubakizwa abakijijwe bo noneho abagenda runono abirukankaho kugira ngo arebe ko yabagusha kandi kubagusha nta bindi abantu benshi bamenyereye ko kugwa k'umuntu hari ari ukuva mu gakiza akagenda gakora ibibi yakoraga kera uno ni wo Satani na Agresta ari gukoresha
ubu bari gukoresha uburyo bwiza butwereka ko turi mu gakiza tukiyanduriza muri ka gakiza tuvuga ngo turimo tukazashiduka Yesu agarutse tukabura ubugingo buhoraho mbega ari kudufatira mu buzima bwacu bwa buri munsi ubuzima tubamo dushakisha ngo tubeho rero uko mubona isi igenda irushaho gutera imbere isi uko igenda irushaho kugira iterambere ryinshi ni nako harimo kuza hazamo ibyanduza abana b'Imana byinshi ikimbabaje nuko abakristo benshi bari kwiroha muri ibyo bintu bibanduza kandi bakabifata ngo ni iterambere bakabifata ngo ni byiza rwose ntacyo bitwaye uri kureba muri imisi ugatandukanya abakristo n'abatari abakristo navuga ngo nibuza 90% kubirebana n'uruhande rw'itorero uri gushaka abakristo ukababura ukuvuga ngo 10% nibo urumva 10% niba cyane kugira ngo babone ariko abenshi barakora nk'ibyabisi bakora baravuga nk'uko abisi bavuga ibyabisi birirwa birukankamo nabo barabyirukankamo ibyabisi bakera ku status yabo ku matelefone nibyo nabisi andabakristo ari gushyiraho ku buryo urevuga se umukristo ari hehe itandukaniro ry'umukristo ndetse n'utari umukristo utarizera batandukaniye nibi by'umupagana akora nawe ubikora ibyo umupagana ashyira ku status ye kuri telefone abishyiraho nawe ukabishyiraho mutandukaniye intego y'abana b'Imana intego y'abakristo intego ya twebwe abana b'Imana nuko ikintu cyose dukoze kibasha guhindura umwana w'umuntu gihindura abatizera niba ushobora gukora ibintu byose ugasanga ibyinshi urabikora bidahindura umuntu nta bukristo ufite ubundi wakabaye ikintu cyose ushyira kuri stati yawe kibasha gukiza abanyabyaha ikintu kivuye mu kanwa kawe kigakiza abanyabyaha ahantu usuye ukahava abanyabyaha bakijijwe ibintu byawe byose bigahindura abatizera ariko se niba iby'abapagani bakora nawe ubikora utandukaniye hehe nabo noneho satani afite strategy nyinshi afite uburyo bwinshi arimo kuzana mu iterambere ririmo kwihuta mu isi natwe abakristo abizera tukabyirukankamo tugira ngo ni iterambere ariko nakubwira wowe nkurikiranye banza uhagarare umva ukuntu imana anyuze muri yeremiya haratubwira ngo ndumva ari ibice 16:16 yeremiya ibice 6:16 haravuga ngo nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera aho inzira nziza iri abariho munyura nibwo muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu ubu abantu benshi bararushye kandi bitwa ngo ni abakristo kubera iyihe mpamvu bagiye mu nzira nyinshi kandi inzira ijya mu ijuru ni inzira imwe bibiliya ivuga ngo ni inzira igororotse nta bundi buntu igira bw'ubukorosi bugenda bukorosinga ni inzira igororotse noneho abakristo bavuye mu nzira igororotse ubu bari kwirukanka mu nzira nyinshi bavuga ngo barajya mu ijuru ubu bari mu nzira nyinshi utuyira batwirukansemo bataye inzira akaba ari impamvu bamaze kunanirwa mu mitima yabo buriya umuntu wayobye aranuha ananirwa vuba kubera iyihe mpamvu ni ukubera ko abona ahajya atahagera bigatuma aruha akananirwa ni mpamvu ubona abakristo benshi bamaze kunanirwa mu mitima ibirebana n'agakiza bamaze gusa nk'abagenda babicomokamo ukabona baragenda basa nabisi wavuga iby'imana birebana n'agakiza kanyako bakagufata nk'umuntu w'umusazi kandi bo bakigaragaza ngo barakijijwe nshuti yanjye reba umuruho ufite wongere ugaruke mu nzira igororotse uruhuke aravuze ngo nibwo muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu muve muri ubwo bugira bundi bw'isi bwabisi birukankamo nimugaruke mu nzira igororotse murebe ko mutaruhuka bibiri iravuga ngo nijye nzira n'ukuri n'ubugingo ni Yesu wabyivugiye mugaruke muri Yesu neza ni nako Isaya yavuze ngo kandi hazaba inzira nyabagendwa iyo nzira izitwa inzira yo kwera abandi imitima ntibazayicamo ngahubwo izabiye abandi abagenzi naho baba ari abaswa ntabwo bazayiyoba kandi aravuga ngo muri iyo nzira nta ntare zabamo inyamaswa yose y'inkazi ntizayibonekamo ngo byose ntibizayibonekamo ngahubwo izabiye aba bandi nshuti yanjye garuka wikwirukanka mu by'isi witwarwa n'iby'isi ko abisiba ubona bari kunezerwa n'iby'isi nangwa ubyirukankemo iki ntabwo ari igihe cyo kwirukanka mu by'isi bitabasha kuduhindurira ubugingo cyangwa bitabasha gutuma n'umubiri wacu ubaho kuko hari ibintu abantu birukankamo byiraha ariko ubona biri kwanduza itorero rya Kristo biri kwanduza abakristo reka tugaruke ako kara gaciyeho
tugaruka mu gice cya 12. Impamvu twinjiye muri ibyo nuko ari byo mu minsi mike tugiye kwinjiramo mu gice cya 13 cy'ibyashuwe. Tugiye kubyinjiramo tumereke iyi technology iri mu isi, iri terambere irimo kuza mu isi, tuzabyigisha byose, tuzinjira kuri wa mubare 636, tuzagaragaza uburyo rwushyirwa ku bantu binyuze mu bintu bigeze muri bitatu tuzabibabwira. Ibi byose tuzabisobanura, tuzaberekana benshi bamaze gushyirwaho ikimenyetso cy'uyu mubare kandi muzabyumva neza. Icyitonderwa rero barokore bakristu, bakristu abavuga ko mwakijijwe mwikwirukanka mu byisi bibanduza, mugaruke mu ijambo ry'Imana musenge. Ibyashuri Yohana igice cya 12 umurongo wa mbere niwo turimo kuganira kugeza ku murongo wa 17. Ubwo duherukana ubushize twahere ku murongo wa mbere n'uwa kabiri, reka twongere tuse nk'abasoma nibuza duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu, hanyuma twongere dukomereze kuri uwo murongo wa kabiri twari tugezeho. Haratubwira ngo ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru, mbona umugore wambaye izuba ukwezi kwari munsi ibirenge bye, ku mutwe yambaye ikamba y'inyenyeri 12 kandi yari atwite, nuko atakeshwa no kuramukwa ababazwa n'ibise. Mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe yacyo gifite ibisingo 7. Umurizo wacyo kurura 1/3 cy'inyenyeri zo mu ijuru uzijugunya mu isi. Icyo kiyoka gihagarara imbere y'uwo mugore waramukwaga kugira ngo namara kubyara gihere ko kirye umwana we kimutsotsobe. Murongo wa 5 bakatubwira ngo abyara umwana w'umuhungu uzarageza amahanga inkoni ye y'icyuma. Umwana warasahurwa ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo. Hanyuma murongo wa 6 akavuga ngo uwo mugore ahungira mu butayu aho afite ahantu yiteguriwe n'Imana kugira ngo bamugaburireyo kumara iminsi 260. Reka tube dusoreje aho ngaho ku murongo wa 6, tugaruke ku murongo wa 2 n'uwa 2 niwo turimo turigisha. Tuzagenda dukomeza dusobanura kugira ngo buri wese abashe gusobanukirwa. Rero uyu mugore twabonye ko agizwe n'ibintu bine Bibiliya yamugaragajeho cyangwa se Yohana yahishuriwe kuri uyu mugore, akaba ariyo mpamvu yabivuzeho. Kuba yera bivuzeho nacyo kidutera kuba twabisobanura, kuko kuba Yohana aragiye avuga akantu kose kamugize biturasabwa kugira ngo akantu tugasobanukirwe tumenye n'icyari cyo byabishatse kuvuga, kuko ubuhanuzi bw'itabo cy'ibyahishuwe ni sembo, ni ukuvuga ngo ni mu buryo bw'ibimenyetso. Ibyo bimenyetso rero dushaka kugira ngo twerekane icyo byarushatse gusobanura mu yandi magambo buri wese asobanukirwe se iki kintu uko ari kimenyetso gishatse kuvuga iki. Twatangiye tubereka bwa mbere yuko Yohana atangira kuri uyu mugore yaravuze ngo ntabwo ari umugore nyamugore, ahubwo ni ikimenyetso. Nimpamvu yatangiye avuga ngo ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru. Hanyuma icyo kimenyetso yabonye ari kihe? Iki kimenyetso ngo yabonye ari umugore wambaye izuba ukwezi kuri munsi ibirenge bye, ku mutwe yambaye ikamba ry'inyenyeri 12 kandi akaba yari atwite atakeshwa no kuramukwa ababazwa n'ibise. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bine yamubonyeho. Rero icya mbere ni uko yari yambaye izuba, icya kabiri ukwezi kukaba kwari munsi ibirenge bye, icya gatatu ku mutwe yambaye ikamba ry'inyenyeri 12, icya kane akaba yari atwite atakeshwa no kuramukwa ababazwa n'ibise. Rero aha ngaha niho twasobanuye se iki kimenyetso ari we mugore twabonye ko ari ikihe. Twabonye ko iki kimenyetso ari ishyanga rya Isirayeli, ko twabonye ko ririya zuba ni Yakobo, ukwezi akaba Rasheli, inyenyeri 12 akaba ari bene Yakobo 12. Byose bitanyiza hamwe ni bene Isirayeli. Isirayeli ni Yakobo, kaza umugore wa Rasheli ari we mugore w'isezerano, hakaza noneho rero n'abahungu 12, ubwo bose nyine ni Isirayeli, niwe mugore wavuzwe ahangaha. Ni ukuvuga ngo rero tugeze ahangaha rero, ese uku gutwita yari atwite bishatse kuvuga iki? Ese ubundi kubabazwa n'ibise byo bishatse kuvuga iki? Ko batubwiye ngo yatakishwaga no kuramukwa akababazwa n'ibise. Ubwo rero tugiye gusobanura ibintu bibiri kuri uyu mugore. Icya mbere ni ukuba yari atwite, uku gutwita ni ukuwe. Icya kabiri ni uko ngo yababazwa yatakishwaga no kuramukwa akababazwa n'ibise. Tubonye ko rero uyu mugore ari Isirayeli. Noneho ikibazo, ese Isirayeli cyangwa se Abisirayeli, iri shyanga rya Isirayeli ari we mugore yatwise ryari? Ese ubundi ni iki yari atwite? Niki bibiri igaragaza gutwita kwe ni ukuhe? Ese ubundi uko gutwita kwe yatwise ryari? Turinjira aha ngaha, ni ukuvuga ngo gutwita k'uyu mugore
ni amasezerano na amasezerano yahawe n'Imana no kuvuga ngo na amasezerano uhereye kuri Aburahamu abiseri bakomoka utozi ko abiseri bose bakomoka kuri Aburahamu. Aburahamu yabyaye Isaka, Isaka byara Yakobo, Yakobo ari we Isiraheli, Isiraheli yabyara baba bahungu 12 ari bo bene Isiraheli, bahabwa igihugu cy'Ikanani kitirirwa izina rya Yakobo ari we Isiraheli, kitwa ngo Isiraheli. Hanyuma rero tujye kureba aya masezerano cyangwa se iyi nda yitwise ryari. Na amasezerano Imana yatangira Aburahamu ubwo yamuhamagaraga imuvana muri Uri y'Abakarudaya. Igitabo cy'itangira bice 12 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu haratubwira ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cy'iwanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Va ja nanjye nzagira gutya, nzakora gutya. Hanyuma rero yamusezeranyije ibintu, amasezerano ageze kuri 7 cyangwa se ibintu bigeze kuri 7 by'umugisha azahabwa. Icya mbere yaramubwiye ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye. Icya kabiri nzogeza izina ryawe. Icya gatatu uzaba umugisha. Icya kane nzaha umugisha bakwifuriza umugisha. Icya gatanu uzakuvuma nzamuvuma. Icya gatandatu ngo kandi uzagusabira umugisha nange nzawumuha. Icya karindwi kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izahererwa umugisha. Ni ukuvuga ngo aha ngaha bashatse kutwereka ko mu masezerano Aburahamu yahawe haramureba, harayamurebaga ariko akaza nayareba isi yose. Amasezerano areba abantu bose bazakomoka kuri Aburahamu ndetse n'abandi bazakomoka kuri Nowa n'abahungu be batatu kuko Aburahamu akomoka kwa Nowa. Ni ukuvuga ngo harimo amasezerano areba Aburahamu n'ubwoko bumukomokaho, hakazamo n'amasezerano noneho areba abandi bose bireta ngo ni abanyamahanga. Iryo sezerano rero ry'abanyamahanga ni iri rya nyuma cyangwa se iki cya karindwi yamubwiye, muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izahererwa umugisha. Ni ukuvuga ngo ahari harimo ko Yesu azaza mu isi. Tuzi ko Yesu Kristo akomoka mu rubyaro rwo kwa Aburahamu, kuko Aburahamu ni wabyaye baba nitubabwiye yabyaye Isaka, Isaka abyara Yakobo, Yakobo abyara Abisirayeli, bari abahungu 12 baragwira aba benshi. Yesu akomoka rero muri wa muryango wa Isirayeli, akomoka kuri bene ku muhungu wa Yakobo witwa Yuda. Rero urumva ko icyazanye Yesu mu isi yaje gukiza ba Bisirayeli ariko aza no gukiza bari mu isi yose. Ni iri sezerano ryasohoye rivuga ngo muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izahererwa umugisha. Uyu munsi umugisha dufite w'agakiza tukomora kwa Aburahamu. Icya kabiri, ibindi bintu byose tubona nk'abana b'Imana, nivuga gutya ndavuga bizera, kuko abatizera bo iby'isi Imana irabibaha, ariko abamaze kwizera hari urundi ruhande rwabo rukomeye. Umunsi umwe Imana yigeze ibwira Abisirayeli, irababwira ngo nimwe namenye mu isi, kuba ari mwebwe namenye mu isi rero, igihe cyose muzaba mukosa nzaza mbakubita. Akaba ni mpamvu mbwira abizera ngo mutandukanye n'abisi. Abisi Bibiliya ivuga ngo Imana ivubira imvura ababi n'abeza. Iby'isi byose irabibaha natwe ikabiduha, ariko noneho twebwe ibiduha biturutse mu biganza byayo ariko twayubatse. Ushobora kuvuga ngo usaba isi bo ntibibaha? Yigo, ni nayo mpamvu bafite ibisaga, bafite byinshi kuturusha. Twebwe rero abana b'Imana tubikomora mu kuboko kw'Imana, ariko twabanje kubisaba, ari nuko twabanje kugenda tuyubaha dukirano, kuko nidukosa ni inkoni kandi nta kindi Imana ikubitisha abayizera. Ni ibyo bibazo, ni ubukene, ni inzara, ni ukurwara, ni ukwangwa, mega ni uguhura n'ibibazo byinshi, nizo nkoni Imana idukubitisha. Ariko bibiri kongera kavuga ngo kandi ntukange igihano Uwiteka guha, kuko uwo Uwiteka akunda aramucyaha. Ahubwo igihe uhuye n'igihano cy'Imana hita wigenzura uwazi Imana ngo ni irihe kosa naba nakoze. Usibye ko hari igihe duhanwa, hakaba n'igihe Imana ye itwishyirira mu ishuri tubasha gucamo kugira tubashe guhishurirwa imbaraga zayo ku buzima bwacu. Izo mbaraga zayo tuzazibwire n'abari mu isi bose bamenye gukomera kw'Imana. Ariko kandi hakaba n'igihe duhora ku nkoni kubera amafuti twagize. Urugero natanga ni nk'umwana uri mu myaka nibuza 7-8 kuva ku myaka 6-8-9-10-11, uyu mwana hari igihe akora amakosa menshi ariko atazi ko yakosheje. Ugasanga ababyeyi baramukubita buri kanya, umubyeyi amukubita buri kanya. Kubera iki? Kubera amakosa akora, kandi ugasanga ntago ayareka kubera ko atarajijuka mu bwenge.
bigatuma ahora ku nkoni rero niko hari n'abakristo bahora ku nkoni z'Imana kuko bakirinjije batajijuka n'andi magambo ntabwo bakura ngo bagere ku rugero rwo gusobanukirwa icyaha n'ikitari icyaha bigatuma hari inkoni z'Imana zibahoraho kubera karinjije uti rero ubujije buturuka kuki ese muri ko badakura icyambere niki gishobora gutuma umukristo akura akagira kuri level nziza ku rwego rushimishije Imana ishobora kuvuga ngo urwego ugezeho none urajijutse inkoni ngiye kuzigabanya nuko agomba gusoma ijambo ry'Imana ukaribamo ukarisoma nongere mvuge ngo ukasoma ijambo ry'Imana bikakubera ibyo kurya bya buri munsi ikindi ukitoza kuba mu buzima bw'amasengesho ugasenga ukamuhe byo gusenga icya gatatu ukaba mu bihe byo kwiriza ubusa urakura ukagira ku rwego ubasha gutandukanya icyatsi n'ururo ukagira ku rwego wo gutandukanya icyaha n'ikitari cya bigatuma yanko ni Imana itakubaha iteka ryose ubu rero dufite abakristo benshi bari ku nkoni z'Imana batabizi kubera ubujije bw'ubwana bafite bibiliya bayirambitse gusenga ntacyo babwiye kwiza ubusa ntacyo babwiye bagahora ku nkoni y'Imana nakubwira ngo niba ushaka gukira inkoni y'Imana garukira ngo hanyuma rero twebwe abana b'Imana tutandukanye n'abisi Imana abisi ibaha iby'isi uko ishaka rwose ariko twebwe abize bituruka mu kuyegera mu gukiranuka mu kuyubaha tukayegera nk'umubyeyi kuko ni data bibiri tubwira mu butumwa bwo kwanditswe na Yohani cya mbere murongo wa 12 icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ngabo ntibabyawe n'amaraso cyangwa ubushake bw'umugabo cyangwa ubushake bw'umubiri ahubwo babyawe n'Imana urumva rero ko turi abana b'Imana ibi ni mbivuga ubyumve cyane niba waramaze kwizera Yesu uri umwana w'Imana ijana ku ijana nta n'igice kivuyeho uri umwana w'Imana 100% njya nkunda gusoma kuvuga aya magambo avuga ngo ADN yawe ni iy'Imana byose biba ari kimwe ubwo rero niba wabaye umwana w'Imana Imana ni papa wawe umuntu wese ufite se ibintu byose agomba kujya kubikora abanje kugisha inama se icya kabiri akamwegera ati niba ari cyo ashaka kumusaba akamusaba ntagakwiye gukora ibintu ngabyihe atabanje kuyisaba none twebwe rero twabonye data wa twese watubyaye atubyara ubwa kabiri ntitwabyawe n'amaraso ntitwabyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore ahubwo twabyawe n'Imana deja bibiliya iragaruka natubwira muri Zaburi ya 8 nibuzohere ku murongo wa 5 kavuga ngo umuntu niki kumwibuka cyangwa umwana w'umuntu kumugendera wenze kumugira nk'Imana burahato vuga ngo turutumana dutoya rero Imana data wa twese ni Imana nkuru twebwe tukabutumana dutoye kuko umwana w'intare nawe ni intare umwana w'intama nawe ni intama umwana w'impyisi nawe ni impyisi bivuga ngo rero niba twabyawe n'Imana turi abana b'Imana ikintu cyose rero ugomba kugisaba so ntabwo ukwiye gukora ibyo wishakiye ngo wirukanke ujya gufata ibyo ushaka niyo mpamvu rero abantu benshi bari ku nkoni tugarukira ahangaha ibintu byose tubisabe data wa twese n'iby'Imana idushakaho twigarukire muri cya gice cya 12 cy'ibyahishuro Yohana tubonye ko Aburahamu yahawe amasezerano muri amasezerano hari harimo na Yesu uzamukomokamo akaza gucungura abari mu isi bose abazamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho icyo gihe niho navuga ngo inda naho Imana atangiye gutera inda kuri Aburahamu aho ushobora kubyumva ugahita useka uti si ibintu navuze ni ibiki wowe unyumvishe ariko bwa mbere ukaba wenda utangiriye hagati subira inyuma wumve igice cya mbere twatambukije twabonye ko Abisirayeli niwe Bibiliya Imana yagiye igaragaza ko ari umugore w'Imana Imana yagiye ivuga kenshi ko Isirayeli ari umugore w'Imana naho yigaragaza Isirayeli ko ari maraya iyo bajyaga kwivanga n'andi mahanga bakajya gusenga ibigirwamana by'abanyamahanga bakajya gufatanya politiki y'abanyamahanga niyabo kandi bo bariyoborwaga n'icyo bita teokarasi bisobanura ubutegetsi bw'Imana ugasanga bataye ubutegetsi bw'Imana bagiye mu butegetsi bw'abantu demokarasi bigatuma Imana ivuga ngo ni Isirayeli umugore wanjye yabaye maraya yagiye gusambana n'ubwami bwa Ashuri yagiye gusambana na Egiputa yagiye gusambana n'abanyebabuloni turagiye gusambana n'abandi banyamahanga Imana kavuga atari ko byanga byakuna nzongera ngucyure nzongera nkwishingire nzongera nkugarure nubwo bananiye kubera urukundo ngukunda nzongera nkugarure yewe Isiraheli we rero Imana yagiye igaragaza igihe kinini cyane ko Isiraheli ari umugore w'Imana rero Aburahamu ubwo yahabwaga amasezerano ni ukuvuga ngo iyo niyo nda ya mbere yahawe harimo ya migisha yose hanyuma iyi migisha Aburahamu yahawe yongeye gukomereza muri Isaka Imana isohoreza kuri Yakobo ikomeza gusakara ku ishyanga ryose ry'Abisiraheli hanyuma Isiraheli bakomeza kubana ayo masezerano hanyuma muri ayo masezerano tubonye hari harimo kuzahabwa igihugu cyiza cy'i Kanani hari harimo kuzaba ubwoko bw'Imana Imana nayo ikababera umuremyi
data batwese mbega ikabarinda igitugu cy'abanyamahanga hari harimo kuzabaho umugisha mu gihugu cy'Kanani ikagihindura icyamata n'ubuki kikazamo umweru kikamo ibintu byiza hari harimo kunesherezwa ku banyamahanga bazabarwanya Imana ikagiba tsindishiriza ayo n'amasezerano yose Imana yagiye ibaha bisobanuye guterwa inda hadi harimo ni sezerano rikuru twakomeje kugarukaho ry'umukiza uzakomoka muri bo iryo niryo rihagarariye amasezerano yose hanyuma akaza kubakiza ariko agakiza n'abari mu isi bose bitwa abanyamahanga ngiyinda rero Isiraheli yatewe ngiyinda uyu mugore ariwe kimenyetso akaba azashushanya Isiraheli bari batwite iyinda rero ngira ngo umubyeyi utwite muzi bintu bimuranga reka mvuge muri iki kigisho ndimo ndabaha cy'uyu mugore mite ngiha topic ngiye nokuvuga ngo ngiye guhita ngiyisanganya amatsiko kugira ngo wo ngurikiranye nawe igufashe mu gakiza kuko twababwiye ko turigisha kugira ngo abantu bagire ubumenyi tugacukumbura bibiliya tugasobanura ariko tukongera tugashaka no kugira ngo abantu banafashwe bakure mu gakiza bezwe nimpamvu ngiye guhita shyiramo isanganyamatsiko y'iki gice turimo kwigisha kibyahishuwe kuri umurongo wa mbere wa kabiri iravuga ngo guhurwa uti guhurwa iki Imana ashaka kuhurwa ikintu bita icyaha nashaka kugaruka ku mugore utwite rero kugira ngo wumve neza isanganyamatsiko ivuga guhurwa umugore utwite hari kamvuga nk'ibintu bitatu bimuranga n'ubwo agira byinshi icyambere umugore utwite arangwa no guhurwa byanga byakunda arahurwa ntashobora kugira ku rwego rwo kubyara atagize ikintu ahuzwa icya kabiri umugore utwite arangwa n'isesemi uzasanga benshi rwose bakunda kugira isesemi icya gatatu umugore utwite arangwa no kwigengesera ibintu byose arigengesera kubera iki kubera rwa rubuto ruri mu nda ye aba yirinda ko hagira ikintu kigira gute cyatuma rugira ikibazo mu nda bikagira ingaruka kuri uwo mwana uri mu nda nabo bikamugiraho ingaruka rero bibiliya nibi iyi Isiraheli umugore ubu ngiye kugaruka mbere ku buryo natwe abizera Kristo Yesu abamaze kwizera turi umugore w'Imana tukaba n'umugeni wa Kristo niba uri umugore w'Imana wamaze kwizera ukaba uri n'umugeni wa Kristo ugomba kurangwa no guhurwa ugomba kurangwa n'isesemi ugomba kurangwa no kwigengesera ibyo bigomba kukuranga ugomba guhorana nabyo niba utari wahurwa ukaba utagira isesemi y'iby'isi n'ibyaha bikorerwamo nimvuga iby'isi nago mvuga ibitubesha mu ruhande rw'umurongo tubeho ariko kandi naho hari akantu usabwa icyitonderwa ntabwo iby'isi byose dukwiye kubyirukankamo dushaka kubaho kuko hari ababyirukankamo bashaka kubaho bakiyanduza bakandura turabwira bitorero turabwira bamaze kwizera nimwumve ijwi ry'Uwiteka arimo rirarangura muri twebwe muve mu bitotsi muve mu gusinzira muve mu kunanirwa muve mu gucogora kuko ntago itoro ko rihagaze muri kigali ariko mbere ryahoze kandi iyo tuvuze itorero tuba tuvuze wowe ni we toro rya Kristo wisuzume urebe ese mbere wari uhagaze ute ugicizwa reba mu myaka 30 maze ukijijwe urebe mbere uko wahamagawe uko warukijijwe niko ugihagaze reba uburyo wasubiye inyuma reba uburyo ibyo wirindaga usigaye ubyirukankamo kushaka reba uburyo ibyo witaga ikizira ukabyita ibihumanya ukabyita ibyaha wamaze kubyeza kandi icyo gihe ukibyita ibyaha Imana yabanaga nawe ikavugana nawe ugahora wumva ijwi ry'Imana none ubu warabyejeje ngo warajijutse cyane urebe niba ari uko Imana yavuganaga nawe ari uko kivugana nawe hari akabazo reba mu myaka 15 urebe ko wahamagara uko kimeze reba mu myaka 10 urebe ko nasubiye inyuma reba mu myaka 5 ugihamagarwa urebe ko ruhagaze reba shuti yange pastoru reba bishop apostle wowe reba uburyo usigaye ubeshyera Imana ngira vuze reba muhanuzi munyamasengesho wowe kera wari umunyamasengesho ubu usigaye ubyitirira reba uburyo bananiwe gusenga bimaze kukunanira wabihinduye ibintu bya nkaho ari ambiance mu gihe kera wasenganaga n'Imana wiherereye wiheranye n'Imana ukahava wumva hari ubundi bwiza bw'Imana n'imbaraga z'Imana zikugezeho reba ukuntu uhagaze reba murakoze cyane reka duse nk'abasubikira ahangaha kubera ikibazo cy'ubushobozi butaraboneka bufatika ariko turakomeza icyisho cyacu ubwo turakomeza dusobanura uburyo Isiraheli yasimbuwe n'itoro rya Kristo Isiraheli yari umugore w'Imana ubu uyu munsi umugore w'Imana n'itoro rya Kristo kandi nituvuga itorero rya Kristo ubwo n'abisirayeli barimo bamaze kwizera nanone kandi rikongera rigahinduka umugeni wa Kristo turahagira tureba uburyo none natwe dutwite uburyo tugomba kurangwa n'icyo kintu Imana ibahe umugisha isuzume neza reka dusengane Imana yakubahwa mubyeyi dukunda data wa twese mwiza
intwari mu ntambara wowe waduhamagaye wadutoranije byiringiro bizima mbaraga zacu uyu ni umuburo uri mura itoro ryawe aho ri bose kwisi uyu ni umuburo uri guha abagore n'abagabo abasore n'inkumi abamaze kwizera ibi nibyo uri murabwira itorero kugira ngo rikanguke abantu bakanguke bongere bagushake bakwegere bongere bahinduke bakizwe hanyuma uzo ture mu mitima yacu torero imana ngire ryicaremo umwuka wera yongere ribeme imana ngire ikorane n'abantu bayo yongere ikorane natwe tubashe guhangana n'imbaraga z'umubi imbaraga za satani imbaraga za satani duhangane n'ibi byose birimo kuza mwisi dufite ijwi ry'imana agendana natwe turagushimiye ko bishe gusenga ko umugisha umuntu wese wabanye natwe muri kicyigisho kandi umwagure ushorere ijambo ryawe ribashe kugira icyo rihindura ubuzima bwe turagushimiye ko bishe gusenga tubyambaje twizeye mu izina rya Yesu amen murakoze cyane tubasabye gukomeza kubana natwe kurikirana iyi episode igiye kuza ubuzima bwisi ya none uyo wowe n'imbiya abafite ikimenyetso cy'amaraso.